Igitondo cyiza rero nshuti bakunze mudukurikiye aho muri hose, reka nizere ko mumeze neza cyane. Tumaze iminsi twaraburanye, erega nanjye mbafite ibintu byinshi mba mugiyemo nk'umuntu, namwe murabyumva, bigatuma ntinda gusubiza ndetse no kugaruka kuri kamera, namwe murabyumva, ariko nta rwango ruba ruhari. Ndabasoje cyane. Hano hari Ishimwe Prince yarabajije ngo ko bavuga ko igituba cyitwa agatoma ngo kiraryoha, nibyo? Muzatubwire. Nta muntu hano, twese tuba dufite uburenganzira, sibyo? Buri muntu wese iyo abajije aba agomba gusubizwa, kereka nk'umuntu utabajije nyine ikintu, ikibazo cyo kubazwa, ariko umuntu uba wabajije aba agomba gusubizwa. Aha kankwibutse gukora subscribe, likinga video, comment nziza cyangwa se comment ibaza. Ikindi kandi wowe wayikoze subscribe, ukaba warakoze ibyo byose, ndagushimiye. Agatoma rero ni keza, ariko buriya hari ijambo nigeze kuvuga, wenda nuko amagambo yose nagiye mvuga mutapfa kuyamenya no kuyumva. Buriya ikintu kikubera cyiza bitewe n'impamvu. Turi kubyumva kimwe? Kuko uyu munsi wa none aha ngaha hari ubwo umuntu ashobora kuba akunda, urugero, imibonano ariko irimo amazi, sibyo? Tuvuge nka kuriya ukoze imibonano ugakuramo, ukanyaza, ugasubizamo, mbese nyine ibintu byose. Hanyuma rero agatoma ahantu gatandukaniye wenda n'ikibundankari cyangwa n'ikindi kintu, agatoma kagira ububobere kabisa, ububobere bwinshi. Cya gituba kabisa kiba gifite amavuta, nawe ujyamo ukigaragura kabisa, ariko gikundwa cyane cyane n'abagabo badakunda kunyaza. Abagabo badakunda kunyaza, iyo atabikunda akagira amahirwe agahura n'uwo muntu, rwose gutandukana byaba ikibazo gikomeye cyane. Bivuze ngo rero niko biba bimeze. Ubwo rero kiraryoha pe! Nanjye ndimo, nanjye kumwe ndimo nkireba, ariko wenda buri muntu ashobora guhita yibaza akavuga ati: "Waba wakirebye he?" Hari igihe umuntu aba areba nka ziriya videwo z'abantu baba barimo, bari mu gikorwa, ukaba wakagwaho ku gatoma, usanga kuzuye, kaba kuzuye. Rero amavangingo yako aba make cyane, ntabwo gakunda kugira amavangingo. Bivuze ngo rero ubwo bubobere bwinshi, kagira ururenda ku buryo ewana ashobora kubishaka ari nka hano mu buriri, ari nko mu ntebe, ari nka hano mu ntebe, ugasanga bimubananye ikibazo, cyangwa se yaba ari nko mu buriri, ukajya kubona ukabona ururendamo rurarenduka rugwa. Ni ukuvuga ngo kaba kameze gutyo, kararyoha pe! Ntabwo ari ibintu twajya gutindaho ngo cyangwa se ngo tuvuge, oya, kararyoha ku buryo buri muntu wese wakariyeho, iyo adakunda amavangingo aragakunda. Ariko uyu ambajije ngo kitwa agatoma ngo kiraryoha, nibyo? Muzatubwire. Ni ukuri pe, ariko wanje kumva yuko kiryoha bitewe n'uko amarangamutima yawe ameze, bitewe n'icyo ukunda, kuko ntabwo ari igituba gifite amavangingo menshi, oya, gifite dukeya, kandi hari ubwo uzaba ukunda menshi, umeze nk'umuntu uba ushaka kwiyongera. So rero nyine urumva byaba bigoranye, biterwa rero n'icyo ukunda wowe muri wowe. Gusa icyo nzi cyo, umugore ugafite cyangwa umugore ugifite. Umugezeho ntabwo wakumva ko abishye, oya, araryoshye, araryoshye. Ubwo rero ntuzacike intege. Arani Safari arabaza ngo kubera ute, Ikinyarwanda cyanditse ntabwo, kubera ute mutakigira za videwo? Njyewe nkunda ka videwo ndi hano kurusi. Guys, mujye mugerageza kwandika, mujye mubanza murebe nyine niba nta hantu mwibeshye, sibyo? Kuko kwibeshya bibaho, ariko niba ushaka ko comment yawe nyisoma nkanayisubiza, bigusaba kuyandika neza, ugasubizamo ijisho, ukareba niba wanditse ibintu bisomeka bimeze neza, so ukabona kohereza, kubera kugira ngo mbashe kuba nasoma comment yawe ngusubize. Kuko niba unyoherereje comment ukumva nasomye iz'abandi, izawe, iyawe sinayisomye, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. So rero ni ukuvuga ngo kandi nk'ubu nasubiza ngo iki? Mutakigira za videwo. Hano arabaza ngo kubera iki tutakigira za videwo? Ubwo videwo washatse kuvuga ntabwo namenya ni izihe. So hanyuma njyewe nkunda akavideyo, nkunda akavidewo ndi hano kurusi. Guys, ntabwo ndi gusobanukirwa ibyo ari byo, ntabwo nsobanukirwa ibyo ari byo, ariko uko byagenda kose hari aho yabajije ngo ko tutagikora za videwo. Videwo twakoraga rero zabaga zirimo amanoze, ntabwo nzi izo arizo, ariko buriya ashobora kuba afite impamvu yabibajije. Ariko videwo twakoraga na mbere hose ndakeka ari izo kwigisha, kandi mu by'ukuri ntabwo twese tubihindura, twarabihinduye si twigisha. Ibyo mutubajije turabisubiza, ndetse tukanabategurira n'amasomo mashyashya kugira ngo mubashe kubona ibyo mugenda mubaza cyangwa se mwiga. So rero ni ukuvuga ngo iyi comment yawe uzongera uyisubiremo, biremewe, utwandikire utubwire icyo ushaka kutubwira, hanyuma tuzagusubiza. Ndetse mujye mugerageza musobanure. Nk'ubu ngubu ngo kubera tutagikora za videwo, ntabwo nzi ngo ni izihe, ariko buriya wazisobanuye twamenya ni izihe. So rero Imana ikomeze ibampere umugisha. Murabizi ko bakunda byo ni ibyanjye, sinshobora no kuba nabitindaho cyane, kuko ngewe umutima wanjye mba numva wuzuyemo urukundo rwo gukunda abantu muri rusange, ngenda bakunda. So mukomeze kugira ibihe byiza. Mbibutsa gukora subscribe nyabuneka, gukora subscribe ntacyo byagutwara, nta n'icyo binatwaye. Mulayikinge videwo, comment ni ingenzi. Bye bye.